Kayusi. Kayusi. Meze gute bro? Fresh man. None se. I'm good kabisa. Simani, kwani ko none turabuze? Eh man, je mvuye mvuye muri shop mvuye kuzana urunabyo. Eh mba mvuye guhatuma mvuye akantu nyene kuzana akantu nyene. Mfite umuntu nagateganyije ariko singombwa kubikubwira aho kubona ariko gusa ikintu njya pfa n'abakameramani ariko mahe twaganira mahe mugira defo zo gutungura umuntu sibyo twaganira bro mugira defo zo gutungura umuntu ariko twaganira mahe twaganira mahe none se urabiruzaniye mahe inzira zawe nanjye kumitsi zindi bantu wambwira urabiruzaniye mahe jewe ahandi muri kayiti zanjye mvuye mu soko ngiye kuzana urabyo mfite uwo nduzaniye kwari keza se bro ikeza nyene se urahagakeneye eh ubura gakeneye se kutarubona urura ukaguriye ndese ndagira ngo ndumwereke muri aka kanya dumba ndagira ngo ubone ko nagukunze kandi ndi ku mutima kinganye n'iryo terambere ryanjye nuko muri ku feeling gute nuko mba ndi kuryosha ndi gutera utunyamerika ahantu rimwe na rimwe mvubura bapfubye ariko ubu ngubu urwego rwo gutera akanyamerika narurenze gye nkeneye kuba ku rugo nkabyara umwana ndazamubyara gute rado nzazamutera imbere Zamutenda gute ahizindi zinyura Dumba no mugabo Ni umugabo nyene Na uru mugabo Eh Eh kelima izagenda gute Yes, of course. I tell you, I'm going to go to G1. Kuli large empire. You must go to the umuntu bita kanusi shitani. No, ndi kubona sinzi ibintu yambarishijwe mu muhanda. Kayusi. Bite sha. Meze gute bro? Fresh man. None se. I'm good kabisa. Simani, kwani ko none turabuze? Eh man, je mvuye mvuye muri shop mvuye kuzana urunabyo. Eh mba mvuye guhatuma mvuye akantu nyene kuzana akantu nyene. Mfite umuntu nagateganyije ariko singombwa kubikubwira aho kubona ariko gusa ikintu njya pfa n'abakameramani ariko mahe twaganira mahe mugira defo zo gutungura umuntu sibyo twaganira bro mugira defo zo gutungura umuntu ariko twaganira mahe twaganira mahe none se urabiruzaniye mahe inzira zawe nanjye kumitsi zindi bantu wambwira urabiruzaniye mahe jewe ahandi muri kayiti zanjye mvuye mu soko ngiye kuzana urabyo mfite uwo nduzaniye kwari keza se bro ikeza nyene se urahagakeneye eh ubura gakeneye se kutarubona urura ukaguriye ndese no rapi kugura amadorari 500 ukaguriye ndese eh ukaguriye nde uya mfite wowe nde uzasange mu rugo mbikubyiye ko atari kuri save rent ukaguriye nde wapi jewe kuri save rent ariko mfite umuntu ngomba kurutunga hano ngomba kugura rapi ngomba kugura kari se kuri rwanda rwanda ariko rwi oh she special no mu baby se ati kuri gushaka kumumenya mane eh kuri gushaka kumumenya reka umenye ariko nimushaka kumumenya uzansange mu rugo mbikubyiye byari nimba wifuza kumenya aha ngahe ntago ariho bafatira ntago ndi muri bene babandi cyane ko banzi ko ndi satani kayusi nta mpamvu yo kuri kumfatira ofu nkuko yiboneye kandi tuzafungusa bro aho twaganira bro oya menya ibyawe undeke niba ushaka gukomeza kumenyera niba ushaka kumenya ibyanjye nkurikirane ndabikubyiye kandi tugende bandi nasugiye bandi mani giye ufite ibyo nibi Yeah, man. Now bro. Kunda ko mikara. Bro. Mufite bro. Nakuzi man. Nakuzi man. Atwaganira man. Baganira gute se ye ni iki unziho anye akaganye no kuya n'ahantu bari oya nako ngiye cyo cyo bikunda sibyo ah cyo cyo
Aho twaganira bro. Ntabwo gito byo gukunda abanyamakuru mufite defo ufata uyo ufata uko umuntu mumubonye sibyo mugashika kumenya uko umuntu abayeho sibyo. Urabyo surwaye n'urwanje sibyo fite umuntu fite umuntu fite umuntu yiye kuru turumvikana. Cha ndakomeka kabisa. Do you tongue rumors? Yes, Sarajari wa muhungu wanyo G1 nkuko mwabibonye iyi ni large empire nkaba natunguye umugabo bita Kayusi Stan. Yes, wagwan. Meze gute? Kayusi Stan. Ndabona yibere mu rugo. Mani, abanyamakuru rero mugira defo. Eh. Mugira defo yo gusanga umuntu ahantu munaba yibereye. Sibyo. Ariko nguguyeho. Nyene uri kunkurikirana, uri kunkurikirana, si nkurikirana umbaziki. Ubi kunkurikirana, nkurikirana umbaziki. So bizi ko byacha reviews se bro. Mese utuziranye gute wewe unzi iki? Oya ariko mani kankubwire, sibyo? Eh. Nkuzi ahantu heshi ba bande bagupostinga. Nabonye na Gasuku Jeskizo. Yaragupostinze mbona ba bari aba buri guni. Sio na buri kanu baragupostinze abantu bose bakuvugaho ngo shitani Kayusi ngo akunda ngo dumba iki byose se mari watunyuriye mu bundi VIP uramukunda agatawo ushaka kumbyira iki niki ushaka kumenya kuri nje mari nje nshaka kumenya bundi Kayusi ni muntu ki Kayusi shitani Kayusi ni Kayusi ntago ni Kayusi se ni Kayusi Kayusi nagari. Eh Kayusi. Ah okay. Kayusi nchaka ko urumva ko urumva ko waje nk'umuntu uri kushakisha. Nago ubuwaje nk'umuntu nubwo uvuga ngo urambona ukavuga ngo hirya no hino sibyo. Nyine ndi umusore ubikira gacika ubikishika njyana hose. Ega nchaka kumenya wowe nyine wowe. Uyanyayo wa musore we. Kabisa. Ndabona ko byakugoye guhura nanjye. Cha byarambonye pe. Ase n'umunyangukuye. N'umunyangukuye. Byakugoye byakuvunye. Gusa ngenda gushimira kumaha ni kiganiro. So ngiye cyambere cyo mfitoni hebeye. Mfitoni hebeye. Kubanzi ku mazina Stani. Nkamandu musushi media. Umuteroriste. Filimu z'inyarwanda, sinema nyarwanda muri rusange sibyo? Uburyo bwo kwibwira nk'umunyamakuru ko nago gye nari nkuzi. Ariko wowe warunze sibyo? Ya nari nkuzi. Ariko hagataho ngaho. Ndabizi beshi mwaratunguwe ni gute wakunza umugabo mugenzi wawe ese urumutinganye koko nkuko abantu babivuga ico kibazo ndabizi nawe wari kukimbaza kuko ibintu bitumye unkurikirana kugeza hanga nacyo kirimo erega nakunetse ku muhanda hano yagiye kugurura byo ururabyo ariko si n'ibyo bintu wabivyo nande nge erega maze imisi ngukurikirana abandi so umaze imisi unkurikirana n'icyo sibyo mfite umuntu ngewe mvuye muri shop kugurura sibyo mfite umuntu naruguriye sibyo nakunze kandi nihebeye aho kwaje mu rugo ni tuwamubonese ntago wamubone uwo muntu abanze ntago abantu mu Rwanda icya mbere cyo tutagiye kure ngo tujye mu magambo menshi mfite umukunzi wanjye nihebeye abariwe dumba sibyo dumba my petition ndagusezeranya kuri iyi nshuro abanyamakuru bakomeje kunyenda kubera wewe just now mperuka no gufungwa kubera wewe ku rukundo rwanjye nawe sibyo ariko ndagusezeranya I promise you byumve nk'ukuri buryo urukundo ruravuna kandi burya imbuto y'umugishiva ugite cy'umuruho ndabwira wewe dumba ikindi uyu munyamakuru ndagira ngo muhishurire satani ni uwe muntu Kayusi ni muntu ki nahirwe nkineye kumva eh ngira ubundi uri muntu ki so ninge mutinganya ruharwa upfubura bafubye upfubura ba upfubura bafubye uri umupfubuzi bete ne agupfuburanye nubuse wewe ukama yese nakagutera nkagukupita kinyuma eh hey none se wundi reka ngubaze mani ikubera hi iki sibyo ubira kureba kuba nkundana na dumba kuba ngiye bona namwemeye icyambere cyo dumba namukunze kubera ko afite iminwa myiza urukumva kwanzu umenye n'ikintu nabukundiye uzina namukundi iki se umukunze kubera iminwa myiza afite iminwa myiza afite amaribori afite ibyiso byiza urukumva afite n'inyuma heza urukumva abeshi bajya batungurwa dumba ndamutera mu nzozi nkuko mu byumva
nkamutera rwose nkamukubitira rwose akanyamerika ewana nkakamutera nkamukubita byanyabye eh ariko ubu tuvugana afite ikintu nje kumusezeranya muri aka kanya sibyo dumba nagiye mwereka urukundo mu ngeri nyinshi zitandukanye ariko ubu tuvugana ndagira ngo nchimpaka ku bantu bamaze iminsi banyinjira mu buzima urukumva bangendaho wagira ngo babuze icyo bakora babura guhangana n'ibifu byabo bagahangana n'ibyabo sibyo bro dumba sibyo da dumba ni umuntu ugiye nihebeye kandi uri mu buzima bwanjye ndamukunda cyane mana sibyo kandi kindi gukunda si cyase nikoze nta tegeko rihari hano butinganye kandi kuba muvuge namuvuga ngo ndumutinganye ne birabare basa ese ka mu bazemye stankanuje ese basi we arapenye abuzwa sike ko aranyemera nyine aranyemera nese ubu ngubu yapo yampostinza atanyemera data dumba reka nkubyire ndagira ngo unyiyamire bari abaswa bataza gakiro kuri rukundo bumva yuko kuba na ukunze narakoze ikosa kuba naravuze ko ufite iminwa myiza ufite amaribori ufite ibyiso byiza ufite n'amabuno meza ese ikosa nakoze riri he dumba mbyize ukuri ikosa nakoze riri he nta kosa nakoze kandi kindi uyu siwe munyamakuru wa mbere mpuye nawe mpuye n'abanyamakuru benshi bagenda bambaza kubyira urukundo rwanjye nawe sibyo mukuri kw'Imana pe cyambere cyo mba ngomba kuba ndi plaudi y'urukundo rwanjye sibyo eh mugabanye amagambo mugabanye udutiko sinkeneye abantu ngiye bazabanyinjira mu buzima bro nukuri kw'Imana watangiye gukunda dumba ryari so dumba urebye ngewe namurose nkiri mu nda ya mama kandi dumba mu byukuri naramwihebeye ubundi sina kubyira urukundo rwanjye na dumba uburyo rwaje wagira ngo Imana yandemanye narwo kubera ko ngiye nkino mu nda ya mama dumba burangiye namukundaga namutegerezaga nkingana gutya nyiri urubuto eh nyiri bene ka kandi kava mu mwana yumvikane ko amukunze utaraba eh namukunze ntaraba amukunze ukiruso nyiri namukunze nyiri urusoro dumba nakubyiza kuri nagukunze nyiri urusoro nta nuwa gusimbura mu bisi nta muntu umuteze gusimbura kabisa eh dumba ni uwo mwaka uyu munsi batwitegure nge na dumba ndateganya no gukora igikwe ubu tuvugana eh none se dumba nayo umutinga dumba ibyo byayo mwibarize afite umugore umugore afite se ninde ahubwo ko ari we mugore wanjye oya ushobora rwego rwo gupfuburwa dumba turakundana ni my love ni my baby none kangu baseka to eh ariko nyine ntabwo nagiye gutandukishije ko nzi ko wenda ariko njya numva ngo abagabo niyo bapfubura abagore n'umugabo wapfubye abagore hari abagabo bahuje imyumvire aribo twita abatinganye hari n'abagore bahuje imyumvire aribo twita abalesbienne nabo barapfuburana bakarigatana indimi urikumva bakarigatana mu bitsina byabo bakarigatana indimi bagahuza inyo bakarigatana indimi urikumva ariko nakubeshe hari n'abatinganye banyabo babagabo sibyo kwa kuntu umugabo abadaherutse tuvuta aba yarabaye nk'ikibatsi urikumva abakomoro yabafite umubiri umeze nk'igiti cy'ishamba cyakakaye urikumva ubu ni ubukwiye guhura n'umugabo wa nyawe sibyo ubu niwo barapfubye yahura n'umugabo wa nyawe akamutera bya nyabyo ni satani niyo utavuga kanusi ni kayusi satani bro satani mubi cyane wagiyemo cyangwa se wishyizemo ubundi ababyeyi wawe bayifata gute ababyeyi banjye icyo dupfana urikumva se icyo dupfana nuko icyo dupfana n'ababyeyi nuko barongoranye urikumva bakambyara bakanshyira ku isi icyo mfana n'ababyeyi nuko bambyaye nta kindi ibindi byo wapi kabisa ntabwo ngiye bindeba nabo mutinganye nabo musazi nabo umushoramari nabo umuterorisi nabo umusketibani naba mu football naba mu transporter naba umurashi naba umusirikare naba umupolisi man
icyo nicyo cyose ni ngiye bireba ntabwo mwe bibareba none se harabantu benshi bakunda kubaza bakunda kuvuga ngo abantu benshi batinda ngo barahumbira umuryango barumbira umuryango kise ko nacyo nsaba umuryango nabarumbiye gute narumbiye umuryango gute impamvu warumbiye umuryango uko bari guteze wenda vanga iterambere rya iterambere ryanje ni iri imana iterambere ryanje ni iringiri nyene y'ubukinganye n'iryo terambere ryanje nuko muri gufiringa gute nuko mba ndi kuryoshya ndi gutera utunyamerika ahantu rimwe na rimwe mvubura bapfubye ariko ubu ngubu urwego rwo gutera akanyamerika narurenze gye nkeneye kuba ku rugo nkabyara umwana nzamubyara gute rado nzazamutera imbe umuse zaterwa indagu nzamutera indagute aho izindi zinyura dumba n'umugabo ni umugabo nyene nawe umugabo eh Ake ni mazaji ndaguti. Yeni azar jamaa sini muthi cha yunan. Yimuthi. Eh. Biko kumeje kwa inchi mera mahanga. Biko kumeje kwa ingola bahizi. Ese kisubiri ni magato ya Mr. Shitani. Tanga se Shitani sisi kuko wabuka. Eh, bawa la ona bora kundana lomoko. So, jewe. Bijya no kugira ngo nkundane bijya no kugira ngo njyewe nyoboke inzira y'ubutinganyi byavuye ku mukobwa washatse kunkata igitsina hari umukobwa twigeze gukundana ari kumva ashaka kunkata igitsina mita mbazi ni kwandavuga ati nta nakeza k'abakobwa ni kwa kundi umukobwa nyine mukundana akunze akavuga ati umuntu simwizeye n'ikindi gihe yazanca inyuma nari mfite diki ryoshe bya hatari mfite bori ikora akazi neza urikumva se ngo ningira ngo ningira umukobwa nkubonana nawe cyangwa umugore nzahita nguca agapipi kawe ese ka nkubaze tukiraho ngaho gatoyi itandukaniro ryo kuba yenda waryamana n'umugore cyangwa se yenda waryamana n'umugabo ni irihe itandukaniro ry'umugabo n'umugore mu gihe cya sex cyane mu kuryamana itandukaniro riri hagati y'umugore n'umugore n'umugabo abagore b'iki gihe ntabwo bakinyara basigaye bafite imibiri y'ikibatsi basigaye bafite umubiri ukomere ukomoroye cyane ko abagabo b'iyi minsi aribo banyara umugabo usa nyara gute anyara gute uzaze nkukopeze nyene mbikwereke utore ubusurira ngenze nyare uzaze nkukopeze nyene unyare nkunyaze oya nzi ko bidashoboka wewe niba uzi ko bidashoboka njye nzabigushoboza nyari ibintu ko bigoye none se uwo mukobwa byumvikane ko wamuciye inyuma wamuciye inyuma ntabwo namucaga inyuma ahubwo yarabinkekeraga yarampfiraga cyane yaragukekaga none se mwigeze mubikoraho n'umunsi n'umwe mwigeze mubikoraho n'umunsi n'umwe tuvugane ngo muryamane wowe n'uwo mukobwa nyine mwakundanaga ibyo ni ibanga ryanjye aho yaya waritubwira none se kuri kutubwira yuko urumva yuko icyo gihe urumva yuko nari kirumira habiri narateraga nkanaterwa ariko ubu ngubu nayobotse inzira yo gutera warateraga ukanaterwa afata abagabo bagenzi banjye nkabatera n'abagore nkabatera ariko naje gusanga abagore nta keza kabo batanyara basigaye bapfubye batakigezweho ubwo byumvikane ko hagati y'umugabo n'umugore wese wikundira umugabo ubungubu nawe ubusinzira w'ubutinganyi ubungubu nikundira abagabo bagenzi banjye ubwo muri make wumva yuko iterambere ryawe ari ukubuza abana na dumba mukabyara umwana ubungubu iterambere ryanjye ni uko nzakora igikwe na dumba ni uko nzashingiranwa nawe tukajya mu murenge rwose bakadusinyira urikumva so mbese tugakora ubukwe bw'igitangaza nge nawe nkamuterera ivi nkamwambika impeta cyane ko mfite ururabyo namuteguriye ndagira ngo ndumwereke muri aka kanya dumba ndagira ngo ubone ko nagukunze kandi undi ku mutima kandi nteganya kushingiranwa nawe tukazakora mariage isi yose ikabimenya nkababwira ko ariwe mugore wanjye w'icyitekerezo my bubu my sweet my potential mon bebe just laka kanya ndagira ngo ngaragarize amarangamutima yanjye runo rurabyo naruteguriye dumba nta wundi muntu neganya kuruha ariko muri aka kanya dumba nubwo tutari kumwe
ariko akira urabyo I promise you kandi urabyo ni urabyo ruhenze naruguza amadorari 500 kandi ni urabyo rurimo zahabu so ni urabyo rwiza mu cameraman adufashe yerekane impano nateguriye dumba I love you so much dumba no urabyo niwe naruteguriye kandi mu byukuri none se kongire nongire nkubaze shambonye ko kukunda dumba pe as ubyumva gute kubona abanyamakuru bose cyangwa se ibinyamakuru byose biza kwirwa bigushaka ahantu hose tubwire wowe na dumba ibintu byanyu bigeze nibiki ubyumva gute wowe so nokuvuga ngo nge nta kibazo mbafite kuba nkundanye na dumba uri murese n'inyogoye burese na mahitamo yose ibyo kandi ngewe icyo nabasaba nuko mwashyigikira kubo duhuje imyumvire n'imyemerere sibyo kubo dufatikanije urugendo kurukundo rwanjye abandwanya bo ni benshi kandi ndagira ngo mbabwire bano bantu bakomeje kubigira ibintu birebire babigira ibintu biri big deal sibyo nabonye badasanzwe iyo babonye ibintu nk'ibi ngibi babyibazaho kandi mu byukuri ntago babibareba sibyo cyane ndagira ngo mbabwire mw'abantu mwe mukunze gupostinga mupostinga ibintu mutazi ye haro tuzahura ya postinze buriya nkamubaza impamvu ya postinze nkamubaza impamvu ya nyaprodinze nta muhaye uburenganzira sibyo bimwe byo gutwika numuratwika ariko muzaje muvuga ibintu bizima nimba wiyemeje kunwikira untwikira ariko nshigikira nta mpamvu yo kunwikira unyaprodinga so nta mpamvu nyene yo kuza umusebya sibyo unyinjira mu buzima hejuru y'urukundo nyarakunze dumba sibyo dumberega niwe wanje ntago ari we wanje sibyo nubwo tumurwaniye turi beshi ariko ni ngigomba kumutsindira kuko mfite imbaraga I'm a power man mfite imbaraga kabisa ese kankubaze nanone gatoye ubyumva gute wowe ku nyine kuri wowe nk'abantu bantu njye bamona ngo ba joyeuse ngo ba miss igicupuri sibyo kano yagenda bigiterera abahanzi nda runaka nyine ngo barabakunda nawe rero bagushyira mako gatebo navuga nk'agatebo bavuga yuko nawe uri kwitirira cyangwa se uri kwiyahura kuri dumba kugira ngo wenda nawe ubone umustari kuko dumba ni umustari uzwi kandi ukomeye ego byumva gute nk'abantu bagenda bakugeranya nabo baranyine bagenda bigiterera abandi bahanzi ngo barabakunda aho nawe ni wawe warakurashinze nabo nkabo nyine nawe ukavuga ati urukundo rwanye na dumba ngibiki nibiki aba nawe ntago bameze nkabo so ibintu byabo bantu nta discipline bigira nta no mumpaka bigira ibintu byabo bantu simba nkeneye umuntu bimbwira kuko ngewe simba nkeneye kwinjira mu bintu by'abandi gye buragende bibinde sibyo ndebinde ibitande bagiye nkareba hasi turumvikana kandi kindi gyewe sinavuga ko nabaye umustari kubera dumba n'ubundi nayisanzwe ndiwe ahubwo mvuga ngo nakoronijwe n'urukundo rwanjye na dumba nakoronijwe n'urukundo namukunze kuko abantu benshi banzi ku ndirimbo yanjye naririmbye Satani duhega agapira ariko twumve ko numva uri kurengera ariko ndi umunyamakuru abantu benshi banzi ko ndi umuteroriste naririmbye indirimbo nyinshi hari indirimbo nagiye nkorana na bakarufani hari indirimbo nagiye nkorana na ba Fairman sibyo hari indirimbo nagiye nkorana na bakise cy'inganzo urikumva ntago ngewe ibyanjye birirayivu kandi biri na kirere urukundo nakunze dumba rutandukanye n'ubustari cye ntago nakunze dumba ngo nukwera ubustari kuba abantu benshi bazi ko naririmbye iriya ndirimbo ndabizi neza ko ari benshi yarabatunguye yaranabatangaje cyane sibyo Satani kanyoko uzatugenda ugeze ryari mabye ya so Satani we wa musenzi reka nkubunuze Satani we Satani kanyoko
uzatugenda ugeze ryari mabye yaso satani we wa musenzi reka nkubunuze satani we ungenda uhari byishyarangira ho vaho utazibesha kiyongoza yaguhambanukanize gucumura rifatanya gufukanize ubushuhe Hebrews man nuko niko byabaye niko naje cyaze waje mu neza uneza satani none se ko hari abantu benshi bavuga yuko abatinganye cyangwa niko bivugwa no muri birabiranditse abatinganye na abakozi ba satani byanditse bugahanga se cyangwa byanditse mu gatuza ni wange oya kinaga ryo kibazo babifata uko bishaka ni umukozi wa satani ubwo nyende umukozi wa satani ariko ngenzi ko narimwe ni imana kandi ngenzi neza yuko imana itanyanga kandi nzi neza ko imana inkunda none se none twinjiye muri bibiliya unyihanganire harano handitse ngo imana ibona yuko umugabo atagomba kuba wenyine imuremera umufasha umukwiriye yamuremeye umugore nyene twebwe twahisemo ibyo dushaka sibyo ubwo imana niba yararemeye umufasha umugabo twebwe tukabona ntago abagore bari kudushimisha nkuko imana ibishaka twahisemo gushimishwa n'abagabo bagenzi bacu buryo bwese n'amahitamo ye niyo mpamvu rero abatinganye bayise biremwa magakundi baravuga uti reka tuyoboke inzira yacu y'ubutinganyi ubwo se nagari ukwigumura kwigumura gute se none se twareka kwivumbura twareka kwigumura abagore bari kutupfubya nese urabona ingozi iki gihe zicubakwa se ingozi iki gihe urabona zigishoboka ingozi y'imisi zateye agaciro sibyo ingozi iki gihe zateye agaciro njyewe inama nabagira sibyo inama nabagira tunasoza tuva muri bino bintu turimo kubantunguye sinari nzi kwibunsanga hano muri giwanje sibyo nuko nagwaye karibu nk'umunyamakuru naye agaciro nubashye nago ndi muri bene babandi birata biyumva ngo ntago bahubutumwa umuntu ntago umuntu wamuha ikiganiro bibaye ngombwa hari icyo gushakaho ngenda ngira ngo mbagire inama ku bantu bari kuza banci intege mu rukundo rwanjye na dumba sibyo so ndagira ngo munamfashe kubashigikije sibyo inama nabagira nongera nabiyama inama nabagira ku bantu bashigikiye ku rukundo rwanjye na dumba mwitegure mu bukwe bwanjye na dumba mwimisi ubukwe bwanjye na dumba buri hafi buregereje mwitegure turabatumiye muri rusange kandi ubukwe bwacu buzaba bukomeye cyane dumba araburi gihe gitongo ave hanze nani yamabari abantu bari kuza banci intege mu rukundo rwanjye na dumba sibyo harimo ba DJ Briane harimo nababurikano nababuringoni muri kuza muvuga ngo umutwa dumba nguri mwamazi kandi uri mwamavangingo mwemwe mu amayivuzuko nge ntabivuze ziri andaya ndaziyamye sibyo ziri kuza zinyigira mu buzima ziri gushaka kunandukanya na dumba ikindi ndabashishikariza kubayoboka inzira y'ubutinganyi nibayoboka inzira y'ubutinganyi kubera iki babikunde babikore babishyire mu kazi bareke kuzajya bitera akanyamerika birongoza amavide n'intoki mu rugo urukumva babikora byihishwa akuzi hari umusaje nk'itegeko ryemera ubutinganyi uzabona bavumba ukuntu bangana hari abakora ubutinganyi bwihishwa ariko nakubeshe mbaza ikibazo cya nyuma nkigusubize kuko ubu tuvugana ngiye narakazwa n'abantu bari kuza banyangiriza oya ntabwo kiraba kimwe kuko utumye mpita nkubaza ibibazo byinshi none se uvuze ko ubutinganyi utari bwajya hanze ariko ngo umunsi bwagiye hanze ngo uzabona benshi babatinganye uvuze ko ubutinganyi batarabwemera nta tegeko rirasohoka nta tegeko rihari hano ubutinganyi nta n'itegeko rihari ribuhana sibyo ariko abakuru ubutinganyi bihishe ni benshi nka DJ Briane n'umurezi bien sure n'umurezi bien cyakiraya ngo yandaya ngo ni Jacky nawe yitera akanyamerika rikinisha Jacky Jacky uyu nguyu tuzi waciye ibintu ziriya ni indaya ntabwo buriya bari ari abakobwa bariya ni indaya ntabwo twabatinda tubaveho ariko ndagira so iyo ni egisampo nari nguhaye y'ibintu njyewe nzi ni ibintu ngereye nkubwiye ariko bakaza banci intege sibyo ndakubwiza ukuri burya umuntu nemera ni gasuku kasuka amenye ibyo akunda igihugu urikumva uriya we umunsi tuzahura rwose
sha suko kubesha nawe nzamukubitira bimurenge buri nawe ndabona ndabona uzakubitira gasuko sha nzamukubitira aramagame nzemera nchinyuma dumba nzemera nchinyuma dumba urikumva eh nubwo numvise ngo asukura amasuku ntago mbizi ariko chao chao yenda bakunda cyane kubankunda kandi kubanyanga nabo I love you haters because my country hacyo nge bintwaye yes urakoze cyane yari G1 iyi ni large impact kwa turi kumwe na Stan Kanusi ariko twamutunguye kabisa twamutunguye tumusanda nagiye kugura karabya kaguriye uwitwa Dumba ariko ndagira ngo namwe umuntu ufite umukunzi gibuzajya mutungura